Ikaze kuri video y'uyu munsi. Ndagushimiye wakoze subscribe, nawe utarakora subscribe uri kureba iyi video, ushobora gukanda kuri iyo button ya subscribe kugira ngo izindi video zose zikurikira uzajye uzibonera ku gihe kandi byihuse. Uyu munsi rero tugiye kureba uburyo wakora logo yo gushyira kuri YouTube channel yawe ndetse na banner yo gushyira kuri YouTube channel. Hano muri search, searching Canva. Yes, iyi niyo Canva tugiye kwifashisha dukora logo yo gushyira kuri YouTube channel ndetse na banner. Hano wowe uraza ukajya kuri sign up, ushobora gukomeza sign up with Google ukinjiramo. Ye kubera mfite account ndakora login, nanjye nkande hano kuri continue with Google kugira ngo ninjire muri account yanjye ya Canva. Yes, kugira ngo nk'uko ubibona namaze kwinjira muri Canva yanjye. Itandukanye n'uko wakoresha Photoshop. Hano ntabwo ukeneye kumenya ngo YouTube logo ifite measures zingana gute, ahubwo wowe icyo ukora uraza ukajya hano kuri templates ugasachinga YouTube logo templates. Aha. Uko zino logo uzibona zose zifite ibipimo bya logo zijya kuri YouTube. Ubi icyo ukora ni uguhitamo template ikunyuze. Hariho template z'ubuntu na template zigurishwa. Izi ziriho kano gakamba ziba zigurishwa. Ariko izitariho agakamba ntabwo zigurishwa, ushobora kuzikoresha for free. Hano rero uhitamo template ubona nziza ikunyuze. Aha, reka twifashishe aka ga template. Ugakirikaho ukagafungura, warangiza ugakanda hano kuri customize. Logo template yacu yamaze gufunguka, tugiye kuyicustomizing. Akindi ndi bukore ndasimbuza aya magambo arimo amazina ya YouTube channel yacu. Aha. Urabona ko ibinini cyane, ariko dushobora kugabanya izi font size dukoresheje akamenyetso ko gukuramo. Ushobora no kugira bold cyangwa se ukayikuraho cyangwa se no guhindura color. Reka tuyikwizemo neza. Yes, urabona ko dukoresheje izina rimwe hejuru, dushobora no gushira irindi munsi. Urabona ko birasa neza. Iyi logo yacu iri ku bipimo bigenwa na YouTube logo kandi irasa neza, urabona ko ifite resolution nziza. Ubu rero ushobora kuyidownloadinga ukayishyira mu mashini yawe kugira ngo uze kuyupload. Kanda hano kuri share, warangiza ugakanda kuri download, ongera ugakanda download, igatangira kuba
downloaded. Tugiye kureba noneho uburyo wakora banner ya YouTube channel yawe. Subira nanone muri Canva uhitemo template. Rangiza usachinge YouTube banner. Ushobora guhitamo gukoresha template, naho hari template ziri free na template zigurishwa. Reka duhitemo like this one. Turangiza tujye kuri customize. Ushobora kugenda uri muvingamo ibyo udakeneye. Iyi foto nayo tukeneye kuyihindura, uraza ukajya hano ugahitamo ugakanda hano handitse upload, ukajya kuri upload files, ugahitamo ahantu hari ifoto yawe ushaka gukoresha, urabona ko iyo uyikanzeho ihita itangira kwiyaprodinga. Urategereza ikarangiza kuba uploaded, then ugakora drag and drop ukayishyira muri ya ntuza ya shape yari irimo ka gafoto ka mbere kugira ngo ihite ikwiramo neza. Urabona ko ihita ifitting. Yes. Iyi ni YouTube banner yacu, ushobora nayo guhita uyidownloadinga uciye kuri share, download, kanda download. Iyo rero niyo banner yacu na logo. Uramutse ukunze iyi video, kanda iyo button ya subscribe kugira ngo izindi video z'ubutazi zitazagucika. Nawe wakoze subscribe, kora like, share na comment kugira ngo ukomeze kudushyigikira. Iyi niyo yari video y'umunsi. Gira ibihe byiza. Ciao ciao.